Tugiye gusoma igice ubutumwa bwiza bwanditswe na Yohana igice cya cyenda turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo makumyabiri na gatanu reka tubasome mu izina rya Yesu. Umutwe w'amagambo haranditse ngo Yesu akize uwavutse ari impumyi. Akigenda abona umuntu wavutse ari impumyi, abigishwa baramubaza bati mwigisha ninde wakoze icyaha, ni uyu cyangwa ni ababyeyi be ko yavutse ari impumyi? Yesu arabasubiza ati uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanwe, ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nkwiye gukora imirimo y'uwantumye hakiri ku manywa, bugiye kwira n'igihe umuntu atakibasha gukora. Nkiri mu isi ni umucyo w'isi. Amaze kuvuga atyo acira amacandwe hasi ayatomesha kondo akamusiga ku maso, aramubwira ati genda wiyuhagire mu kidendezi cy'i Sorowamu, asobanura ngo yaratumwe. Nuko aragenda ariyuhagira agaruka ahumutse. Abaturanyi be n'abamubonaga kera ahora asabiriza barabazanye bati uyu ni we wicaraga asabiriza? Bamwe bati ni we, abandi bati si we, icyakora asa na we. Nawe arabasubiza ati ni njye. Baramubaza bati mbese wahumutse ute? Arabasubiza ati wa muntu witwa Yesu yatubye akondo akansiga ku maso arambwira ati gisera wamu wiyuhagire. Nuko ndagenda mbiyuhagira ndahumuka. Baramubaza bati ari hehe? Ati simbizi. Wari impumyi bamushyira abafarisayo, kandi ubwo bari ku munsi w'isabato. Uwo Yesu yatobeyeho akondo akamuhumura. Nuko abafarisayo nabo bongera kumubaza uko yahumutse. Arababwira ati yansize akondo ku maso ndiyuhagira ndahumuka. Bamwe mu bafarisayo baravuga bati uwo muntu si uw'Imana kuko ataziririza isabato. Abandi bati umunyabyaha yabasha ate gukora ibimenyetso bingana bityo? Baramupfa. Nuko bongera kubaza uwari impumyi bati kubwawe umuvuga kw'iki kuko ubwo yagumuye? Ati ni umuhanuzi. Ariko Abayuda ntibemera yuko yari impumyi agahumuka kugeza aho bamariye guhamagara ababyeyi b'uwo wahumutse. Baramubaza bati uyu ni umwana wanyu muvuga ko yavutse ari impumyi, ninde none yahumuwe n'iki? Ababyeyi be barasubiza bati tuzi yuko uyu ari umwana wacu kandi yavutse ari impumyi, none arareba. Ariko igituma areba ntitukizi, kandi n'uwamuhumuye ntitumuzi. Nimumwibarize namwe, ni umugabo mukuru arivugira. Icyatumye ababyeyi be bavuga batyo ni uko batinyaga Abayuda, kuko Abayuda bari bamaze guhuza inama y'uko umuntu wese uzerura Yesu ko ari Kristo azicwa, azacibwa mu isinagogi. Nicyo cyatumye ababyeyi bavuga bati ni umugabo mukuru nimumwibarize. Nuko rero wari impumyi baramuhamagara bwa kabiri baramubwira bati shima Imana, twebwe tuzi yuko uwo muntu ari umunyabyaha. Nawe arabasubiza ati niba ari umunyabyaha simbizi, icyo nzi ni kimwe, ni uko nari impumyi none nkaba ndeba. Amen. Amen.
Yesu ashimwe. Nawe arabasubiza ati niba ari umunyabyaha simbizi. Icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi none nkaba ndeba. Amen. Aya magambo ni menshi, ntabwo tuyarangije, ariko nifuje ko mugira igitekerezo cy'aya magambo muri rusange. Gusa umurongo ushaka ko tuvugaho cyane, aho twibanda cyane, ni uyu nguyu wa 25 avuga ngo nawe arabasubiza ati niba ari umunyabyaha simbizi, icyo nzi ni kimwe, nuko nari impumyi none haba ndeba. Aya ni amagambo akomeye cyane. Ni amagambo arimo ibintu byinshi umuntu yavugaho, byinshi cyane. Ariko uyu munsi Imana yanyoboye kuvuga cyane cyane kuri uyu murongo, kuko harimo ibintu bikomeye nshaka kutuvugaho. Icya mbere ni uko mubona yuko habayeho kugirirwa ubuntu kw'iriya mpumyi yabashije guhumuka ibikorewe na Yesu, ubwo Yesu kwavuga ko ari umukiza. Yesu yakijije umuntu wari impumyi, areka kuba impumyi aba umuntu ubasha kureba. Habaye igitangaza, ubundi ntabwo ari ibintu byoroshye cyangwa se binabaho mu buryo busanzwe cy'uko umuntu apfa guhumuka gusa. Ni ibintu bikomeye cyane. Ubwo habaye igitangaza cy'uko impumyi yabashije guhumuka bikozwe na Yesu. Yesu nk'umukiza yatabaye umuntu ukeneye impuhwe, ari we impumyi. Impumyi ibasha guhumuka mu buryo bw'umwuka. Iyo umuntu akiri mu byaha n'ubundi yitwa impumyi, kuko impumyi ntibasha kureba imbere yayo, ishobora gusitara ku kintu bitari ngombwa kwisitaraho kuko itabasha kureba. Ishobora gukandagira mu misumari cyangwa mu macupa bitewe n'uko itabona imbere yayo. Niyo umuntu nyine akiri mu byaha, umuntu atarakizwa, aba ameze nk'impumyi, kuko hari ibyagwamo mu by'ukuri atabuge no kugwamo kuko atabasha kureba. Noneho iyo umuntu akijijwe aba ahumutse, kuko Yesu niwe mucyo. Yesu akumurikira inzira imbere yawe, ukabasha kureba aho ujya, ukabasha gusimbuka amacupa yenda ari imbere yawe, ukabasha kudakandagira mu misumari wabonye, ukabasha kudasitara ku ibuye ubona imbere yawe. Ubwo ndavuga ibyo ni ibyaha n'ibindi byose bimeze gutyo biba byitanditse. Iyo wakijijwe hari ibintu Yesu akumurikiraho, ukabibona ukabasha kubitamuka mu gihe abandi babigwamo, kuko uko biboneye buri kanya batabishaka bitewe n'uko batabona imbere yabo. Aya magambo rero nshatse ko tuyavugaho ni ikintu mbona gikomeye kandi cyagufashiriza ubugingo. Icya mbere ni ukuvuga tuve ku gitangaza cyabayeho, byafata umwanya muremure, kuko ni igitangaza gikomeye. Kugira ngo umuntu w'impumyi ahumuke ni igitangaza gikomeye, kandi ni Yesu wagikoze. Nta muntu uwo ari we wese wapfa gukora igitangaza nk'iki ngiki kiretse abishobojwe n'Imana. Aha rero n'Imana ubwayo yabyikoreye, ni Yesu wabyikoreye ahumura impumyi. Ariko amaze guhumura impumyi, habaye impaka zikomeye cyane hagati y'abakwita abakozi b'Imana b'icyo gihe. Habaye impaka zikomeye cyane, bavuga bati ntabwo bishoboka uyu muntu, bamwe bakavuga bati dayimoni yamukoresheje, abandi bati ntabwo ari byo, ntabwo yahumutse. Haba impaka zikomeye, bahamagaza ababyeyi b'iyi mpumyi, ababyeyi baza gusobanura ko ibyo bintu kuko ari byo, ko umuntu yari impumyi nabwo ntibyemerwa. Haba impaka zirakomera cyane, impumyi igomba kwisobanura nabwo ntibyumvikana. Habaye ibintu ahangaha bitoroshye, ndetse ku buryo bavuga bakwicaye iriya mpumyi kugira ngo iki kintu cyakozwe kidakomeza kuvugwa ku isi, kidakomeza kuvugwa kugira ngo hatagira abantu bayoboka Yesu
kuko yabashije guhumura impumyi bashaka kwica iyo mpumyi bashaka uburyo bayica kugira ngo bizimangatane ariko biranga iby'ubusa kugeza aho impumyi ubwayo bayigiye sobanura uvugisha ukuri koko mu by'ukuri wari impumyi koko habaye impaka zikomeye cyane banze kwemera n'aho ababyeyi be ibyo bavuze ahangaha nashatse gushimangira naho impumyi yavuze iti niba ari umunyabyaha ubu nyine bavuga abantu bavuga nyine ko nabo bakozi b'imana bavuga ko yesu ari umunyabyaha ko yakoreshejwe n'abadayimoni n'iki byose noneho impumyi iravuga iti niba ari umunyabyaha simbizi icyo nzi ni kimwe ni uko nari impumyi cyangwa se nari impumyi none nkaba ndeba hano harimo evidensi ni ukuvuga ngo ndi kubabona muramvugisha mbareba mbere ntibyashobokaga ibyo ni ukuvuga ngo umuntu wanyije yari impumyi icyo si n'ikibazo gifite ngewe nari impumyi none ndabasha kureba mbese aya magambo ni amagambo akomeye cyane ubwo abakirisitu tujya duhura n'intambara nyinshi mu mibereho yacu ya buri munsi abantu batwibazaho abantu badushidikanyaho abantu badupinga abantu badusebya abantu bavuga ibyo bishakiye abantu badusuzugura abantu n'abatuka imana bakavuga ati none ntibishoboka ibintu nk'ibyo hakaba ibintu byinshi cyane turwana nabyo ariko iri jambo ryaje ari igisubizo kandi natwe ubwacu hari igihe dushidikanya ukavuga ati ariko ibintu bimbayeho aho ndakirijwe koko ibintu bimbayeho cyangwa se ibintu bibaye ubu nanjye nawe hari igihe wiyibazaho ubwawe ariko iri jambo naryo iri jambo n'ubundi ni igisubizo kuko impumyi yaravuze ngo niba muri kuvuga ngo yesu ni umunyabyaha niba ari umunyabyaha niho akavuze ibyo ntibindeba ikibazo mfite si icyo ngewe nari impumyi kandi yesu niba mpumuye ndabasha kureba urumva ahangaha rero harimo igisubizo ku bibazo byinshi abakristu bibaza cyangwa se babazwa n'abandi cyangwa se n'ukuntu abandi babona abakristu ntacyo bitwaye ntibavuga ngo ntunakijijwe ibyo babwira uti muvuge ibyo mushaka ariko icyo nzi cyo no kuba imyaka itanu ishize ntajyaga mu rusengero none nkaba njya mu rusengero icyo nzi cyo ni uko nari umusinzi ubusinga isinda icyo nzi cyo ni uko nari umusambanyi ubusinga isambana icyo nzi cyo ni uko nari umurwanyi nkaba ntakirwana nimushaka mu mpinge cyangwa se mu nyemere cyangwa mu kwezi mushaka icyo nzi cyo ni uko habaye impinduka mu buzima bwanjye ahangaha ni ugusubirisha evidensi niba umuntu yabaga inzoga akaba atakizinywa ubu nta kintu cyahindutse cyarahindutse niba umuntu yararwanaga buri kwezi uko yahembwe akaba atakirwana ubu se nta kintu cyahindutse niba umuntu baravuga ati tujye gusenga akumva ni nko kumukubita inyundo mu mutwe none akaba ajya gusenga yumva abikunze ubu se nta mpinduka yabaye abantu bashaka bavuga uko bashaka wowe ujye ubabwira uti icyo nzi cyo ni uko hari uko nari meze mbere ubu si ko nkimeze byarahindutse nimushaka muvuge ibyo mushaka ariko nzi ko uko nari meze mu myaka ishize ubu ngubu si ko meze evidensi rero y'agakiza ni intwaro nziza cyane ukwiye kujya ukoresha kuko hari ibyo ufite bifatika muri wowe byerekana ko wakijijwe hari ibintu bikugaragazaho agakiza k'imana abantu bashobora kubibona bagenda bakanabisuzugura ariko birahari niba mwarasindanaga n'abantu mukaba mutagisindana hari evidensi y'uko mutagikururukana mu mayoga mutagisinda utakinywa inzoga iyo ni evidensi ikomeye hari ibintu waretse mu buzima bwawe utagikora uyu munsi iyo si evidensi y'uko wakijijwe ubona iyo satani nawe ni umurwanyi azi ukuntu yakubwira ati mva nubwo ujya gusenga kumenya ko udakijijwe iyi mpande ni ivuga ntayo uzumva rwose nushaka gucika intege ntuzajye gusenga ntabwo ukijijwe wowe ntukijijwe rwose wowe yabivemo rwose ntabwo ukijijwe wowe rwose byaba akijijwe kubera ko bimeze nk'akanaka kwerekana ko ukijijwe nk'uko uriya meze wowe ntabwo ukijijwe
Satani azakubwira ibintu nk'ibyo byo kugira ngo ucike intege naho wigeze usubira inyuma. Kimubwira uti Satani uko nari meze mu myaka ishize ubu sikomeze. Nubwo ntabasha gusobanura neza yenda uko nkijijwe ngo mbikumvishe niba ushaka kubyumva, ariko hari ukuntu mpagaze uyu munsi ntari meze mu gihe cyashize. Hari ibyaha navuyemo ubu sinkiri mu byaha nk'uko wari unzi. Ubwo rero niba uvuga ngo sinkijijwe, umenye neza ko hari ibyaha ntagikora, cyangwa se umubwire uti hari sinkijya mu byaha namaze guhinduka. Ubura wanyu tukiri wanyu turuza kinyujwe cyangwa nk'uko nzi ko hari ibyo naretse ku bwa Yesu. Evidence cyangwa se ikimenyetso cy'agakiza kigufasha gutsinda Satani no gutsinda abakugisha impaka. Ikindi nabonye muri ibi bintu ni uko iri jambo ridufasha kugira icyo bita arigima, kugira ikintu giha agaciro ijambo uri kuvuga. Kuko kuvuga ngo ndakijijwe gusa, kuvuga ndakijijwe gusa, kuko hari igihe abantu bavuga ngo kuvuga ngo ndakijijwe se bivuze iki? Ntibihagije. Hako nibabwira uti hari ibimenyetso bindiho byerekana yuko nkijijwe. Ushobora kubwira Satani akongoreye uti hari ibimenyetso bingaragazaho ko ufite agakiza k'Imana, n'abakurwanya bakavuga ati umva ntabwo ukijijwe rwose ntukajya utubeshya. Ushobora kubabwira uti iki n'iki singikora. Iyo umuntu akijijwe ntaba agikora ibi ngibi, nanjye kandi singikora kuko. Iyo umuntu akijijwe akora ibi ngibi, nanjye kandi ibyo ndi gukora kuko. Kubera iyo mpamvu rero, kubera ibi bifatika bigaragaza umuntu ukijijwe ndi kugenderamo uyu munsi, ndahamya ntashidikanya yuko nkijijwe nshingiye kuri ibyo ngibyo ndi kugenderamo uyu munsi. Kugira arigima, kugira ikintu gishyigikira ibyo uvuga, biba bikenewe mu mvugo zacu, kuko tuzagira ibiturwanya ibishaka kwerekana ko tutari abo turi bo. Ibyo ngibyo tujya tubitsindisha arigima za evidensi. Hari uyu nguyu Imana yamukoreye igitangaza yari impumyi arahumuka. Hari n'abo Yesu yakijije uburwayi. Umujurisi yavuze ati nari mfite ikibazo cya high blood pressure, ubu nta kintu gifite, Yesu yarangijije. Ubwo se evidence? Ntabwo yagiye kwa muganga ngo bamuvure ko yarakize. Iyo ni evidence. Uvuga uti uretse n'agakiza k'Imana, mfite na evidence y'uko Yesu yankijije indwara iyi n'iyi, muganga atagizemo uruhare. Hari evidence nyinshi, hari ibimenyetso byinshi ushobora kwifashisha. Nge ntabwo nzi, kuko iyo dukizwa ntabwo dukizwa kimwe. Hari ibyaha bibata umuntu, hari ibyaha birwanya umuntu mu buryo bworoshye ku muntu, ariko ku wundi bikaba bitoroshye. Hari uko umuntu ateye, uko turwana n'ibyaha ntabwo ari kimwe. Hari abagira ikibazo cyo kureka inzoga, abandi kureka inzoga bikaba ibintu byoroshye mu gukizwa kwabo. Amen. Hari abagira ikibazo cyo kureka kuvugenda ubusambanyi, bamwe bikabagora cyane, abandi bikaborohera. Hari abagira ikibazo cyo kureka ibintu by'inzangano, bamwe bakabireka mu buryo bworoshye, abandi bikabagora, ariko bose bakabireka. Uko umuntu yubatse ntabwo twakitse kimwe. Uko urwana n'icyari kiniki, siko yenda undi wundi arwana nacyo mu buryo bungana. Biterwa n'uko umuntu yubatse, ntabwo abantu bafite guhuza imwe, ntabwo abantu bafite, ntabwo bakunda ibintu bimwe, ntabwo abantu bubatse kimwe, ntabwo abantu bateye kimwe. No gukizwa kwacu intambara zatuzirwana mu buryo butandukanye bitewe n'uko umuntu yubatse n'ibimurwanya uko akorana nabyo mu kubirwanya. Dore ntabwo tugore intambara zimwe. Ubwo rero buri wese afite ikimwerekana yuko yakijijwe. Ni uko ibyo ngibyo nabyo byari bimugoye kubireka, yashoboye kubireka uyu munsi. Ni uko intambara urwana uyu munsi uzitsinda.
bidatewe n'uko ufite imbaraga nyinshi muri wowe zo kurwana ahubwo bitewe n'uko wamaze gukizwa hakaba hari imbaraga z'Imana zigufasha ibyo bazaba batubwira zigufasha guhangana na kamere y'icyaha ukayitsinda kamere y'Imana iba muri wowe ukayishyigikira igatsinda kamere y'icyaha ubwo rero turwara intambara mu buryo butandukanye bitewe n'uko umuntu yubatse n'uko umuntu ibikurura umuntu ntabwo dukurura mu buryo bungana bitewe n'ukuntu umuntu ateye ariko icyangwa ni uko twese zitari uko umuntu wese anesha mu ruhande rwe uko byamera kose ahangana evidensi cyangwa se ikimenyetso kigaragaza ko hari icyabaye hari icyakozwe kuri iyi mpumyi ni uko avuga ati yewe ibyo muvuga byose kuri Yesu ibyo ntakibimbwiye mwamwita umunyabyaha mwamwita iki ngewe icyonzi muri mind yanjye mu bwenge bwanjye ikintu kirimo ni kimwe ntabwo yavuze bibiri cyangwa bitatu kuko kujya kuri impumyi ni ikintu gikomeye kuba impumyi nubwo wamara iminota icumi uri impumyi ngira ngo waba uhuye n'akaga kuba impumyi imyaka mirongo ingahe nta kintu abasha kubona atazi inzu uko isa atazi papa w'uko asa cyangwa mama w'uko asa cyangwa se abavandimwe b'uko basa atazi igiti uko kiba kimeze atazi ikintu na kimwe ukuntu cyaba kimeze atazi n'umuntu ukuntu aba ameze maze umunsi umwe ku munota umwe ku isogonda imwe akabona abonye ibyo byose abonye inzu amenye inzu uko imeze abonye abantu uko basa bateye abonye ibiti uko biba bimeze abonye iki aravuga ati mwamwita umunyabyaha mwamwita icyo mushaka icyo mfite ngewe mu mutwe ni kimwe icyo nkoreye ni ngewe ukizi urumva icyo nzi ni kimwe ni uko nari impumyi kugeza ankize none kuva icyo gihe nkaba ndeba icyo kiri kinshimishije ni cyo ibyo muvuga nk'akavuga ati muri kuntera umwanya muri kuntesha umwanya muri kumbwira ibintu bidafite icyo bibariye bidafite icyo binyunguye ngende nk'ifite ikibazo gikomeye mwe mwarebaga nk'aho narebaga none umuntu yankijije ati icyo nzi ni kimwe ni uko nari impumyi none nkaba ndeba ibindi mumbwira sinikumva ibyo ari byo rwose ariko mu yandi magambo ntakavuga ati uyu muntu ubwo mumukeneza mwita n'umunyabyaha ikintu yakoze ntimwakibashe ikintu yakoze cyakorwa n'imana gusa kubera umutima yavugaga ngo yari afite ibintu byinshi umutima yakavuze ariko kuko barwanyaga abantu bakurikira Yesu banamwemera bashobora no kubica n'iki yahiniyemo aravuga ati icyo nzi ni kimwe ni uko nari impumyi none nkaba ndeba ariko niho akavuze ati muramwita umunyabyaha ariko murabeshya uyu muntu ni imana kuko nari impumyi none ndi kureba kandi nta muntu wakora iki kintu uretse imana ubwo rero muvuge byinshi ibyo mushaka byose ngiye mu mutwe wanjye ikintu ntahanye uyu munsi ikintu kindi muri mind yanjye ni kimwe ni uko nari impumyi none nkaba ndeba icyo kirampagije kandi ku ruhande rwanjye nubwo mwita umunyabyaha ngenda mwita imana kuko nta muntu wakora iki kintu nk'icyo ngicyo kuko rero yabwiye hariya ati yarabwiye ati ntabwo umuntu yakora ibintu nk'ibi atari imana ibimukoresheje cyangwa se atari imana ibikoze ubwayo uyu munsi rero ijambo nshaka kudusorezaho mu ncamake aya magambo ntiyavugaho ibintu byinshi ariko mu bugingo bwawe no mu buzima bwawe usuzume urebe ushobora kuba ufite iyi mpumyi yavuze iti icyo nzi ni kimwe ni uko nari impumyi none nkaba ndeba ariko wowe ushobora kuvuga nk'uyu munsi wowe ushobora kutavuga nk'iyi mpumyi ukavuga uti ibyo nzi ngewe ni nka bitanu icya mbere ni uko nari umunyabyaha none nkaba nkijijwe ikindi ni uko nangaga ibintu by'imana none nkaba nkunda ibintu by'imana icya gatatu ni uko nakoraga nk'abisi none singigenda nk'abisi hari za evidensi mukwiye kwerekana hari za evidensi mugendana muri mwe mbahaye umukoro guhera uyu munsi cyangwa guhera nonaha utanye uvuga uti imana nyibutsa vuba vuba nzi ko abantu twibagirwa byanze bikunze ndibuka bikeya cyangwa se ndibuka kimwe ariko nzi ko hari ibintu wakoze mu buzima bwanjye byagombye gutuma byagombye kumbera arigima zo kubwira uwo ari we wese wangisha impaka
kubijyanye n'agakiza kanjye wampaye kuvuga uti man icyo nicyo nzi ko nakijijwe icyo kindi ndakize nibutsa n'ikindi imana irakugenda kwibutsa ikwibutsa ibyaha wagiye uvamo uyu munsi ukaba umeze nk'uko umeze uyu munsi imana ikwibutsa ukuntu ibintu by'imana byakubihiraga none bikaba bikuryoheye imana iguhe za rigima za evidensi zirenze imwe wajya ubwira satani igihe ashatse kukubwira ko ntacyo uri cyo mu gakiza kukwiye no kubivamo ntawe udakijijwe n'iki ugire za rigima ubwira satani satani agatuvugisha tujye tumusubirisha ijambo ry'imana tumwirukane dushake na za rigima n'izi ngingo zifatika za evidensi y'imana yadukoreye tuzivuge satani atinya ijambo ry'imana satani atinya kandi ikintu gishyigikira ibyo uri kuvuga bijyanye n'ubushake bw'imana ubwo jyewe cyane ikintu wa ibintu wavuga kuba kugisha impaka yaba ari satani ubwayo mu izina rya yesu ugibwira uti ndakijijwe dore impamvu nkijijwe ya mbere ngiyi mu myaka ishize nari meze gutya sinkimeze gutya nakoraga iki ngiki ubu sinkigikora satani rero ndakwirukanye sindi uwawe kuko hari aho navuye hari aho ngeze nari impumyi mu by'umwuka none ndabona yesu ashimwe narahumutse ubu ndabona uti icyo wazi ni ikintu nushaka ntibuka n'ibindi uzivuge nk'iyi mpumyi uvuge uti satani rero icyo wazi ni kimwe ni uko hari igihe nari mu mwijima none nkaba ndi mu mucyo ni uko hari igihe nari umunyabyaha none nkaba nkijijwe ni uko hari igihe nagaga yesu none nkaba nkunda yesu icyo wazi ni kimwe satani igenda ni uko nari meze zikomeza uyu munsi abazakugisha impaka rero abantu bazakugisha impaka wowe rwose ibintu ujyamo uta umwanya abandi tuzi twagiye muri ibi ngibi urumva uyu munsi hari ibintu byateguwe nyaboneka muze ibyo gusenga mwabaye mute mujye mumenya ariko aho igihe kigeze mwe kujya mu bintu by'abantu bataye umutwe burya abantu bakijijwe ngo batwita ngo bataye umutwe ngo hari n'abatwita abaswa ariko ntabwo turusha ubwenge niba ubundi bwenge turabuze urumva ujye ubabwira uti nubwo hari ibyateguwe ariko umunsi wo gusenga ni uwo gusenga isaha yo gusenga yageze njyewe ndakijijwe ikerekana ko nkijijwe ni uko n'ibyo muteguye ku masaha yo gusenga ntari bubijyemo ni evidensi y'uko nkijijwe ntabwo rero ndi mureke gusenga mujye muri ibyo ngibyo kuko hari itandukaniro hagati y'uko nari meze n'uko meze uyu munsi nabijyagamo koko ariko byarahindutse ntabwo muzashaka ngo mumbone muri aya masaha ameze gutyo nzaba ndi mu rusengero ntabwo muzashaka kuri aya masaha kuri uyu munsi winuye nzaba ndi mu nzu y'imana ntabwo muzashaka muri ibi ngibi bimeze gutya bikorwa gutya kuko narakijijwe sinkibijyamo yewe hari igihe nari impumyi none narahumutse ubwo rero hari ibyo navuyemo hari ibyo ndimo navuye mu mwijima ndi mu mucyo nari impumyi none ndareba kandi kugendera mu mucyo wa yesu mujye mutsubisha iryo jambo n'ayandi yose umwuka yababwira muyasubirishe uwababaza uwo ari we wese mubwire muti icyo nzi ni kimwe ni uko nari impumyi mu by'umwuka none ndareba byarahindutse imana ibahe imigisha Bye.